Mwana, nkubitiye iki? Oya, itonde, icyo ushaka cyose ndaza kukiguhereza. Icyo ushaka cyose urakimpa. Uziko burya nawe urenze. Yego nyine, icyo ushaka cyose ndaza kukiguhereza, ahubwo mbwira. Urampa iki? Amafaranga se? Ariko urampa iki se? Amafaranga se? Urukundo se? Yisi se? Hasi se? He? Aho hasi, hasi, hasi. Aya. Indaya ni swa muginga. Papa se ubonye afite hasi? Siko se unyuraho nanjye sa. Uzi ikigoryi? Ikigoryi ni wowe. Ntabwo sha, uzi ko uri ikigwa nubwo sha n'igisura kibi gusa. Igisura ni wowe. Ngo se ubonye njyewe mfite igisura kibi? Nuko se unyuraga ukimbonyeho. Biragiye. Igisura ni swa nyine. Papa se afite igisura nk'icyo cyawe, hakiri nawe afite igisura, afite agasura mo agasura keza. Cyane cyane. Nta mico ushaka, ntabwo uri nyakwigendera. Kandi ndagutera. Bantera gaterwa amabyi ku muntu ukarisha umuceri. Ako se mwana wetse kundi ukabwa umwana. Ahubwo reka tubyonge ibyo tubivemo. Ufite mangahe? Mfite mu 100 ryonyine gusa. Ayaya, ubwo se navuga ngo urame icyo nshaka, uzi ko uri inkungu zimbi. Ah, ndi hano saa munani. Sha, uzi ko uri inyatsimbi kweli? Niba nawe ubu ngubu bisigaye yicuza impamvu yakuremye. Nakubwiye ati ngo njye ndi hano saa munani. Weho ikibuga cyaje ni ikibuga, uretse n'ikibuga. Ngaho rero mva mo imbere turebe. Ntabwo rero nk'ukuntu nkubise gusa ntabwo nakwishyura. Oya, tubireke nyine, nanibagiwe. Sawa, reka tubireke, ariko ntuzongere. Ah, genda genda wa murezi we. Uzanye na menshi arenga kuko ayo maguru nayacya. Ngaho basi, ngaho basi, nkankurikira. Genda genda, si ukuvuga ngo ndagutinya, ariko undi munsi uzambona. Genda. Yewe.